Aya ntacyabaye urebye yarambeshyeye ahubwo uko ibintu bimeze nge hari ibintu mfite mu mutwe wanjye kandi namwe benshi murabifitemo iyo mbonye umukobwa ufite iPhone ufite kamera eshatu inyuma ntitaye ngo afite akazi ntitaye ngo afite famiye yimuguriye umukobwa akaba karakubiswe ntagakize akanyoni ese noneho umugabo merci wowe umufata gute mufata nk'umubyeyi stand up comedy iragoye hari abantu babibona bakagira ngo biroroshye iragoye abantu barwara imitima bakitsimba bakagira gute urumva rero nk'iyo wahiye gatatu ukagaruka ukongera ugakoma ntabwo wavuga ngo wabivamo ubivamo se ujya he n'agahinda uba waragize ntabwo wakakagaruje ntabwo byavamo rero kakituma tudacika intege ni mwebwe muze mukadushyigikira tukumva n'abandi bazaza ese mu bantu bose mukorana hano muri Gens Comedy ni uwuhe muntu uvuga ngo uyu muntu nanjye aransetsa koko ko bose basetsa oya hari umuntu ari umuntu aho gushobora kumbaza ngo uwo nemera ni uwo uwo wemera noneho ni nemera nyirigito buriya nyirigito hari nk'akantu waba wibuka yigeze kugusetsa kubera nyirigito indirimbo ye yitwa ikirenge iransetsa kera bigeze guhunga nyine kandi bagiye bambwira ko na kera nyine nkiri mu nda nyine ngo bajyaga bashyiramo ibiganiro bye ngo nkasara ngo nkatere utugeri akavuga nyine azakora fana sonia nyine turagukunda famiye yose abana abakuru inka zo mu rugo nyine zabira mu bazishaka sonia The Choice Live nk'ibisanzwe ngira ngo nababwiye ko turi muri Gens Comedy aka kanya nkaba ndi kumwe n'undi mu comedy. Say hi. Vuga hi ariko nibwira abafana. Si muzabya prodinga. Mama kabibona mvuje kujya ntegekwa n'abagore. Reka mvuge hello. Umugore ni iki? Ni umuntu wabyaye. Umugore si umuntu wabyishe. Ngenda cyari umukobwa. Umuntu wabyaye? Umuntu wabyaye niwe mugore. Si ujya wumva ngo umukobwa yaba umugore ariko umugore ntabwo yaba umukobwa. Never. Aho urishuka ntabwo umugore ari umuntu wabyaye kubera ko ufite indangamuntu. Ni umugore ntutawuririmba. Okay. Nangiye kuvuga cya kiboro. Cya kiboro kidutandukanya namwe. Cyawe cyanditseho ngo iki? Ni igiki? Igitsina cyawe cyanditseho ngo iki ku ndangamuntu cyawe cyanditseho igitsina gore handitseho igitsina gore okay ukaba wambwiraga kuri iki uri umugore icyo kiravivuze okay ngabwira abantu badukurikiye amazina yawe ubundi dukomeze aya nyayo cyangwa aka e okay nitwa Cardinal Rwigikundiro mwene Tom Witonda aka e oye aka e ino yari umunyafurika y'epfo yarapfuye ako hari akazi nasi nta kazi na kakabyiniriro akazina ni Mr. Man nyine hari ibintu nzina bakunda kunyita bitewe n'ukuntu umuntu aba yemereye usanga kandi nyine birambangamira kugenda abona ubusa bwo umukire Mr. Man nyine birakubangamira tu kubera ko kuri kose ntabwo ariko nasi ubu nk'uno munsi ubaze neza urabona wambaye nk'amafaranga angahe amafaranga ntabwo nambara mu mafaranga mu madorari basi twajyana euro pounds twajyana ariko mu mafaranga amafaranga wabona nkwiriye yaza ko dusaka benet tugusanze muri Gens Comedy umaze gupafominga ariko nanone hari akantu umaze kuvugaho k'abakobwa bafite iPhone urayifite wewe buretse hari akantu umaze kuvugaho k'abakobwa bafite ama iPhone afite kamera eshatu yego ihangane noneho hari abantu batabashije kuba bakumva iyo performance umaze gukora hariya ihangane ukabasubiriremo ubabwire uti ngo byagenze bite ariko mbere na mbere banze nyereke telefone yawe inyuma telefone yanjye iri kuri shajeri ni ubwoko ki si direct se wowe banze ubabwire ngo byagenze bite ntacyabaye urebye yarambeshyeye ahubwo uko ibintu bimeze nge hari ibintu mfite mu mutwe wanjye kandi namwe benshi murabifitemo iyo mbonye umukobwa ufite iPhone ufite kamera eshatu inyuma ntitaye ngo afite akazi ntitaye ngo afite famiye yimuguriye umukobwa akaba karakubiswe ntagakize akanyoni
akanyoni kaba karakubiswe barakoze kubinyoni eh ya nuko bwa twabisereje ambwa ngo shango karakubiswe arabisire arakana ngo oya tumbwa ati kugira ngo bikwe barabanje baragakubita avuga ngo hoya yewe ngo nje bari impaye babisoje mese ubona iyo myumvira iterwa n'iki kuba wumva ko hari abakobwa bihagazeho hari abakobwa baba bafite tuzi hari abakobwa baba bafite amafamiya akomeye kwera iki buri muntu umuntu ashaka ubona biterwa n'iki kuba umuntu nyine yajaji ngo bitewe n'ikintu uko yambaye n'ikintu afite gihenze ubona biterwa n'iki impamvu tubijajinga ni mu mwabiduteye gute abakobwa benshi ntago bari sinzi ukuntu nabivuga nyine ntago bari independent bari dependent zamura microphone ho gato ngo yaguye ngo nyizamure urumva niyo niyo yaba afite akazi afite n'amafaranga birangira ari gukenera ayandi yo kudusare ku ruhande yo gukoresha that's why bitewe nyine niyo mentalite hari n'ushobora kuba afite ayo mafaranga ariko akaba atayigurira agategereza ko hari undi musore uzayigura cyangwa igisaza ko abasore se turayafite okay kardinali kandi noneho tuve kuri ibyo ngibyo noneho tugaruke ku buzima bwawe bwo muri komedi umaze igihe kingana gute uri muri komedi wenda atari okay ushobora kuba sinzi niba waratangiye muri jens nabyo urabitubwira cyangwa se niba hari ahandi watangiriye nabyo bitubwire yego harya warumbajije umaze igihe kingana gute muri komedi mana ishimwe amavuta yanshiranye ibintu twishoyemo ni kinini pe ni kinini kuko urumva natangiye gusetsa naratangira kuvuga byahereye ku isura mbi nari mfite ndaka bebe abaje kundembwe nyuma y'umwana baza kugutera bakakurimbira cya gikoko urumva nasekeje kera jenis komedi imaze igihe kingana gute ni umwaka urenga gutyo n'utumezi duke ndumva ushobora kuba wimazemo igihe ese niki kigushimisha muri wenda tureke kuvuga ahangaha muri komedi nyine rusangiye hano mu Rwanda niki wumva kigushimisha ku giti cyawe nk'aho ugeze ikintu nshimisha ni uko abantu batangiye kubyumva ntabwo babyumvaga urabona tenti isigaye yuzura kandi wenda ngiye nageze muri jenis ikiri mu rugando usanga ari twe banyarwenya tuba turi kubyisekera twicaye ukavaho ukajya gukora ukagaruka ukicara undi akajyaho tugashyigikirana agenda haza umwe bangahe tuba benshi namwe muraza nta munyamakuru wazaga yego hazaga imodoka imwe gusa nayo ariyo yazanye ibyuma urumva nyine ni ibintu byo kwishimira kandi abanyarwanda bari kubyumva bakabikunda bakadushyigikira ngize abantu numva nanarira hari igihe musezi mfata pe ihanganura ibi oya abagabo nabonye babwira ngo narire ku bihumbi icumi narabyumvishe none se muri icyo gihe cyose umaze muri komedi by'umwihariko muri jens niki kintu cyagutunguye utari uzi ko nyine ushobora kuzasangamo ariko mbere y'uko wenda icyo tukigeraho banza umbwire wenda muri iyo nzira yose nyine mwagiye munyuramo ushobora gucika intege ese niki kibakomeza kujya ntimucike intege muri uru rugendo murimo rwo gusetsa buriya rero ikintu cyatuma udacika intege yego yarabivuze nyine ko ntazubugira ariko nka twigihe ituma tudacika intege hari igihe ureba ibyo wakoze ukabona kubitera gutyo ngo birangire ntago byavamo stand up comedy iragoye hari abantu babibona bakagira ngo biroroshye iragoye abantu barwara imitima bakitsimba bakagira gute urumva rero nk'iyo wahiye gatatu ukagaruka ukongera ugakoma ntabwo wavuga ngo wabivamo ubivamo se ujya he n'agahinda uba waragize ntabwo wakakagaruje ntabwo byavamo rero kandi igituma tudacika intege ni mwebwe muze mukadushyigikira tukumva n'abandi bazaza ese ubona komedi nyine byakuberamo akazi ukavuga ngo aha hantu ndahagomye nta kandi kazi nyine nshaka usibye akangaka komedi ikakubera akazi ubona byashoboka kuri uru rwego ugezeho urwo ngezeho ntabwo nagera ku rwego okay kuri experience basi umaze kubigeramo nibyo wagiye cyane byakubera akazi nese ntabwo wabyumva nyine urumva namubwiye ibintu uri umusivire ntabwo wapfa kubyumva ni uko ushobora nyine cyo kuza kujya mu bikubwira ubyumva
reka nzaguhe bazaguhe performance rimwe ubikore uzahita ubyumva uburyo ari akazi njyewe n'akazi kanini ntabwo kari mu kugakora kari mu kugategura ese mu bantu noneho mukorana by'umwihariko hano muri Gens ni uwuhe muntu uvuga ngo cyakoze uyu muntu ari talented kabisa nta muntu utari talented uza hano ariko hari umuntu uba uvuga ngo kabisa uyu muntu nta kabisa uyu muntu wenda ariko ntabwo twavuga ko buri wese abanganya hariya kuko hari uza agakora ibyo akora byose akagerageza guseka abantu ntibaseke ariko hari na wa wundi uza direct bakimubona bagaseka byose ntabwo abarusha abandi ahubwo style ye wenda ibikenewe muri ako kanya kuko buri muntu urimo unagira style ye buri muntu ufite style yawe wasetsamo harabigira ibicucu harabigira barabaza bari seriye harabasinda nkuri ya rusine nyine buri muntu agira style rero ninza nkakora niturije ndi kuvuga ibintu byo mu rusengero nkabwiriza nkabwiriza ntibikore ndakaza yasinze suka ndusha ahubwo nyine ni style zitandukanye wenda harabasinze arinjiye baravuga ati mwene wacu mu gihe ngewe wenda navuze ibyo mu rusengero ntabari bahari niyo mpamvu dore umuntu wambaye bodaboda nurese okay tureke wenda ibyo ngibyo bya wenda byo kwa ngo uri talented nese nta muntu basi ugiye ubona ukavuga ati hano nta kintu kirimo wenda suku ari suku kugira ngo witeranye n'abandi ariko ari ku boro wenda ubona koko nyine ukavuga ati hari ahantu nta kintu kirimo hawe abo bantu rero ntago wabobonera hano uzaze muri hasi urebe nibwo bagenda babashonje kuko ababa bari hano haba ari icyo bagaragaje bashoboye kuko muri iri hasi ho haza n'uzo yahagira ngo nzakagendana ngo ko mudasetse nyine urumva ariko abaza hano bo baba bafite ikintu bazi kandi barusha abantu okay noneho rero tugana no ku misozo tubwire memory cyangwa se nk'ikintu waba wibuka cyiza wagiriye muri Gens Comedy ndetse no mu rugendo rwawe rwa comedy icyiza byose byari byiza urebye hari igihe ariko uvuga ngo iki kintu okay ngaho tubwire ikibi nibari kuko byose ari byiza harimo ikibi kimwe ikintu kibi cya mbere kibaho mu rwenya ni ugushya gushya aho hantu umuntu yahagera akanarira gushya ngo igise ngo kirababaza abantu urashya ukagenda ukagera mu nzu ukajya ubona n'ibikuta biri kukumwaza umutima urakurya ukitsimba inshuti gushya nicyo kintu nyine nicyo kintu navugaho nabonye mu rwenya nkabona nicyo kintu gikaze ese wowe wari washyaho ubwo byarabaye utarashya ntabwo urabara akaba umunyarwenya nzangira kubara ko wabaye umunyarwenya yohiye niyo waza ugakora umwaka wose utarashya ntabwo tuba tugufata nk'umunyarwenya kuko uba utarashya iyo uhiyeho rimwe ntabwo wagaruka gushya nkawe noneho ku giti cyawe iyo uhiye uba wumva wakora iki utwo twaduciyemo ibyo ni nko kuvuga ngo urarasira hariya ngo umuntu ngo warwanye ngo iyo uburusiya ngo yikanga ni utuntu turi toto ahubwo icyo uvuga uravuga ngo reka ubutaha nongere mu uhita ureba aho byapfiriye ngaho twagiye rero ikibazo cya nyuma nk'umuntu w'umukomediye shaka agakomedi ako ariko kose unteraho ubundi twimanukire wowe ahanini komedi ziba zisesereza nta kibazo wishaka iki ntabwo ari uguse kandi ari komedi nta nyasha kandi ari komedi nyine ni komedi urumva komedi ni ugusetsa rero ntabwo ari ukunsesereza ntabwo ari ukunsesereza ngaho twagiye ushaka kumukoresha inoze kubera ko ibintu ukuntu bimeze kwanza nanabangamiwe rero nazanye icyuye mu ntoki mpamvu ni ubwa mbere mpagararanye n'umukobwa nk'iyi minota mikuru wenyine rwose ngize amahirwe akaba ari mubi mpamvu ngo ni mwenzangu n'abundi we wabangamiye nawe ntabwo nisanzuye no kubeshya yego nta kibazo ubwo rero ariko nyine akazi ukora ni keza mwana ni ukuri mu rugo turagukurikira mama aragukunda iyo utakoze
ngo bagihunguka noza birikire kurangira nyine ngo byatangiye nubwo yatangiye kubona ibikorwa byawe bagihunguka yego bahunga iki cyera bigeze guhunga nyine kae bagiye bambwira ko nakera nyine nkiri mu nda nyine ngo bagiye gushyiramo ibiganiro bya ngo nkasara ngo nkatera tugeri akavuga nyine azakora fana Sonia nyine turagukunda famiye yose abana abakuru inka zo mu rugo nyine zabira mu bazishaka Sonia nyine you talented man nyine turagukunda bambuze n'amagambo mbivuga mu you're amazing nyine kandina shabara yakaya reka ngushimire nangiye kumuhanura none okay ngaho duhanure narive duhanure narive dukomeza Ako iPhone nago zijye zijye muri silence. Turi mu kiganiro. Masa tatu nagari suji. Kadinare ka. Sinzabigize mu ruhare ariko nago. Oya. Tubitegere. Suji nago. Twereke. Ubwo nibyo. Twereke. Kadinare urakoze rero courage kandi natwe turagufana. Big up on yourself. Mani bahu mugisha. Niyo gene ngiye kuvuga nyine. Ako nyine abanyamuneka mwa basore mwe mwirinde kugira. Gukora iki? Ku. Ako sundu abireka gute wibana. Murakoze. Comedy akakanya ndi kumwe. Nanjye. Akose. Ndi kumwe? Nanjye. Witwa nanjye? Eh kumwe nanjye n'uyu nguye. Oya kwiranga muntu handitse honde. Twese hamwe. Iranga nkunda ifuka. Avuka muri Asia. Fite. Muhinde nagara afata indanga muntu. Avuka muri Asia. Kumwe na Muhinde. Yewiga we ngaho nyumvira ndabivuze. Avuka muri Asia. Eh oya ngaho reka byivugire. Avuka mu Rwanda. Avuka mu Rwanda. Eh. Amakuruse. Amakuru se kutangiye kumba. Nyakubaze. Bino migize byo kutubaza muhi amakuru ni meza w'amakuru yawe anjye ni meza nake uje gukubita muri Gents Comedy anje kureba uyu munsi nanjye oh yes je kureba uko byifashe no gusetsa abantu ya nago ndi bukora uyu munsi eh munsi arakora ba rusine eh okay nase muhi sumaze igiye muri comedy Niyo cyabi cyumweru rega nigi. Eh, maze igi. Aho kingana gute? Eh. Aho maze igi kingana gute muri comedy? Imyaka 2. Imyaka 2. Usurumva iki gihe kidahagije? Oya. Usumwana w'imyaka 2 wowe. Abatangiye kugenda bari kurya kigo. Bakamba ndikwiga kurya rutwinyo tukiri kumera sibyo rada. Bakoze ne bibero. Yego. Okay, muhi. Nge ndashaka kumenya. Ubundi ni gute muhinde yisanze hano? Ni gute muhinde? Eh, ni gute wisanze muri comedy? Muri Gens. Mhm. Urumva? Eh. Nandi cyemerise. Yego. Nshaka kuba mu Gens nyine. Ari bamaze nk'amezi ukwezi kumwe batangiye. Mhm. Ndamwandisha nawe ati nange ibintu nabishobora. Mhm. Aranyemerera nyine nawe nayo maze giye nkorana na Comedy Night maze nka show ebyiri. Mhm. Arambira ati naribye ndagenda ndacapa mbona birakunze niwe wiyandikira ibintu ubwira abantu yuri kuri stage eh ni njye ubyandika nose muhi iyo nkiye abantu badasetse amoni ura mujama arambiye ngo mvuge ko mfite YouTube channel ariko bavuga yitwa muhinde yitwa umucamanza muhinde eh igiye kugicaho utu Nese kucyadashaka kutwiyereka ndamubonye naze nta kibazo Nyerewe amakuru yanyu Nari nsanzwe kubona narakubona Nese umucamanza ko yiruka Oye umucamanza ni nje Umucamanza ni nje nuko mubonye ngabyibuka Eh ubwo nuri azaba ari mu bacamanza Yazaba arimo Okay ngatubwire rero uyu muhinde yanditse Nese ubwo ugiye ute Urancitse se Ugiye ukiri muto ariko washaje Ngendere kibwire rata iyo wanditse ikintu ukakivuga ukabona abantu ntibasitse nkuko wabishaka unse bijye bibaho ibibaho bibaho cyane iyo batabikoze rero akazi nyine urababara ariko urabyakira nyine urabyakira none aho butaha kazari aho byapfiriye ukabikosora okay ese mu bantu bose mukorana hano muri Gents Comedy nuwuhe muntu uvuga ngo uyu muntu nange arantsitsa koko ko bose basetsa oya hari umuntu ari umuntu aho gushobora kumbaza ngo
uwo nemera n'uwo eh uwo wemera none n'uwo gene nemera nyirigito buri nyirigito hari nk'akantu waba wibuka yigeze kugusetsa kubera nyirigito indirimbo ye yitwa ikirengiransetsa urayibuka se bibas nabasha burandirimba nabi ariko nzayikuririmbira nta kibazo ese muhi noneho iyo umuntu iyo ubwiye umuntu ngo ngiye nkora comedy urikumva hano hari inzobe gusa ari inzobe gusa agenda twibwirire iyo ubwiye umuntu ngo ngiye nkora comedy ubona babyakira gute ubona babifata gute nyine kumva ngo uyu muntu turi kumwe akora comedy ukuntu babyakira barabikunda espoir bahise bamfata do na n'ubu ngubu se ko mutinya kamera siya pozinze se we ntago atinya kamera atinya mikrofoni atinya obedi meze bite parisari inyuma yangorofani hari warumbajije twitwabi ahubwo nari ndi kukubaza iyo ubwiye umuntu ngo ukora comedy ubona babyakira gute ukuntu babyakira urumva twagize amahirwe twaje comedy bamaze kuyumva nyine iyo mbimubwiye rero si na ngombwa ko mbimubwira ubundi agomba kuba abizi ubona nyine barabikunda ko ni ikintu nyine kimaze gufata kuba jeni zimaze kuba inshuro zingahe ikajya yuzura urumva ahubwo umuntu utazi aba yaracikanwe okay none ikibazo kimwe ubundi nkahita nkureka ese noneho umugabo merci wowe umufata gute ufata nk'umubyeyi ugire n'ubutumwa bumwe umusigire ku buryo nareba iki kigana azavuga ati muhinde mwana wanjye ubutumwa namuha njyewe ndamwubaha kandi ndamushimira buri munsi ndanamukunda nisuko wari uvuze ngo umufata nk'umubyeyi buriya merisi afite nk'imyaka ingahe ni mikeya pe ariko utakubyara yambyara gusa umuntu wakubyara umva afite imyaka mike nahize ngo uravuze ngo itabyara ariko yambyara oya ntabwo yambyara okay